musaza meze neza keretse mwebwe aho ngaho mwese mwese nimukurikira ikiganiro cy'ubumwe bwakire mwa muntu inyabutatu nyarwanda hano bityo rero mukurikire mwese mukuremo ikigwa iki ni igice cya mbere muraza gukurikira n'igice cya kabiri kuri TikTok kuri WhatsApp kuri Instagram kuri Telegram no kuri YouTube no kuri Facebook social media murabizi ndo umwami mukurikire ibi bice bibiri by'inyabutatu nyarwanda murakoze cyane inyabutatu nyarwanda tugereranya n'amashiga atatu duterekaho inkono igasha tukarya twese tukijota nta vangura irya ryose nta duhezo nta guhezanya ku byiza by'igihugu cyacu cya Repubulika y'u Rwanda mukurikire mwese cyatubyaye hamwe karame karame musaza mashiga atatu mwe inyabutatu nyarwanda mwe ibihe turimo ni biheki ubu bakare dutekera kuvuga ngo ibihe turimo abanyarwanda ibihe turimo nk'inyabutatu nyarwanda urenga ku nyabutatu nyarwanda akazana ibindi abashaka kwica abantu mu bwenge mu bwonko mu bitekerezo by'abantu ari byo byamunza abantu b'iki gihe dushaka ubumwe yego ijambo ni ryanyu dushaka ubumwe ngo ndumva ari umwe mu bica ibitekerezo by'abandi no kubasubiza inyuma mu byo bakagombye kugeraho uwo uzana ivangura irya ryo ryose rirobanura abantu niba turi kurwana turi mu rugamba rwo gutekereza rwa demokarasi twabona amahoro mu gihugu cyacu ko uko buri mwe wese yabona uburenganzira mu gihugu cye bwuzuye tukaba turwanira impinduka ndetse na demokarasi tukarwanira ubumwe buzima ubumwe bwiza impindura matwara nyayo ya twese inyabutatu mbaga nyarwanda nta vangura irya ryose mwinjire mu kiganiro neza noneho igihe tugezemo mpuzamahanga mpuzamakungu inyabutatu kuno igomba kubana n'abandi ku isi yose yego diplomasi ku isonga apana imisonga y'abategetsi n'ingoma za cyami bazana kandi turi muri za Repubulika abantu ugomba kumva neza cyane amukubarije cyane gute muri wa diplomasi cyangwa se muri wa politiki gute iriya ingabo zibone abantu barenganya yego ngo ni zirwanya ubwoko ari ubukishe cyane na FPR na terapi nyari na FPR kandi yiyobe n'abatutsi gusa bembe benshi nubwo shyizemo bakanyarengwe yego icyo yarwanya mu kizi yabeshaga iyo yabeshaga ko ingwari kubohoza barenganya murabyibuka nabyo nabyo turabyibuka mwe ngo diplomasi rero nko kuvuga cyangwa mu politiki nko kuvuga ntago abantu ushaka kubona abantu ushaka kuba ati tujye kubohora abahutu kirazira turi ingabo z'abahutu kirazira ababyawe nkuko izo ngabo zero bantu ari zivanguye muri make nta nyabutatu yuzuye yuzuzwe ubuziranenge ntabwo ku bumwe bwafata igihugu budafatikanyije n'ubundi bubiri ngo bube inyabutatu yuzuye hano twatuganira nta no bintu bya argument ibintu ibyo twatuganira tukorana ubugura ngingo ubundi wakumva nayo cyaho cyaho ugura ngingo yavuga nta kibazo yego nta kibazo gusa kirimo pe muri politike yacu ujye ubambirira ukomere cyane dukomerane twese hamwe muri diplomasi nyayo yunga abanyarwanda ubumwe inyabutatu y'abanyarwanda apana ivangura irya ryose mu nyabutatu y'abanyarwanda nta buheza nguni kabuhezo nk'ubwakumva iri kuri vora mu banyarwanda inyabutatu nyarwanda igivugisha kuri urugero nka Sengiyumva aho muri Zambia bimeze bitarazira iki Sengiyumva arazira ko ari umurevolisiyoneri arazira ko aharanira kwibohora okay nibyo azira yego komeza impirimbanyi yego ikindi kintu ushaka gusoreza
aho niki niki yego bira bintu byo gufata kese ya Nsengiyumva muri Zambia bakayigereka ku bugutu n'agaribyo abantu bitandukanye no kuhengamira ku bwoko runaka abantu barebe inyabutatu nyarwanda imeze nk'amashiga atatu nyarwanda watereka inkono igasha mukayarura muga mukayisangira iryo funguro ry'inyabutatu kandi yubiriye byatetswe n'uyo nibyanga kumanuka munda ngo nuko bitatetswe nawe cyangwa n'uwo wiyumvamo cyangwa n'ubwoko buno twese turi inyabutatu nyarwanda komeza biasiri n'umuhutu yese n'umuhutu ariko ntagazira ko ari umuhutu ntagazira ko ubwoko bwari ubuhutu ko hari abahutu benshi bari hano hanze ariko bidakuraho ko hari ababizira nk'abandi bose baturuka mu bundi bwoko bwose ariko yego leta itakurikirana kimwe nk'uko yabakurikirana ari n'ubwoko bwayo cyangwa ikanabarenganya yego ya Kigali tareba hari abahutu benshi bakorana na leta ya Kigali hari abahutu benshi banabayeho neza muri iriya leta ya Kigali kurenza abandi hari abantu b'ingeri zitandukanye baryoshe n'abababaye bose bavangavanze yego b'ingeri zitandukanye benshi baza kwica abahutu bene babahanga yego nibyo tujye tuvuga ukuri ko hari barazira ko ari umurevolisiyoneri arazira ko aharanira kwibohora arazira ko arazira ibikorwa bye akora byo gushyigikira abaharanira kwibohora impinduka n'impindura amatwara muri demokarasi nziza kandi yihuse iherekezwe n'umurindi w'Uwiteka yego arazira ibikorwa byo gufasha impirimbanyi arazira kuri precisement arazira ko yafashije impunzi zo muri Congo zo muri Sud Kivu icyo ni cyo azira nari mvuze nti wakomeza azira ko ashyigira ibikorwa bya revolution azira ko ashaka kwibohora azira ko kuri precisement yafashije impunzi z'abanyarwanda ziri muri Congo kandi abo banyarwanda bahungiyeyo ubwo igihugu cyagabwagaho ibitero hagiye inyabutatu umuriro bakavudukana bari bakirimo bagakongera ishanga berekeze muri Zaire n'ahandi henshi hahunze inyabutatu nyarwanda ntihahunze ubwoko bumwe mu nkambi yo aho bari muri ibyo bihugu bose ntabwo ari inyabutatu hari ubwoko bumwe munyeshamba hose ntihari inyabutatu hari ubwoko bumwe mugendere muri uwo mujye mujye umwe yego ikintu rero cyo kuvuga ngo barangirije bavuga bati abatutsi ntabwo bakenewe barakenewe tubibohore nabyo ntabwo ari byo n'ubujije ahubwo n'ubundi bwoko bwose muba mukeneranye twese hamwe tuba dukeneranye kugira ngo dushigikirane duterane depanaje yego yego niko bimeze abatabibona batyo ntabwo bya revolution babisobanukiwe komeza ikintu rero cyo kuvuga ngo barangirije bavuga bati abatutsi ntabwo bakenewe kugira ngo abahutu bibohore baribeshe ari byo n'ubujije bwo bukomeye cyane yego kuko no kugira ngo abatutsi bibohore yego bakeneye abahutu birumvikana ntabwo tuzigera tugira igihugu cy'ubwoko bumwe tuzagira igihugu twese duhuriyemo dutuyemo nk'inyabutatu zarebe n'inkotanyi zitabaje ba Kanyarengwe ba Pasteur Bizimungu bande benshi base abari mu magereza bose base ndashonga ingeri n'ahandi bajya kwifata bari izinde inyabutatu iruzura bagaba igitero birakunda naho atari inyabutatu ntabwo byakunda rwose tubana kivandimwe dusangira yego sinagahiye dusangira ibyiza by'igihugu dusangira n'ibibi by'igihugu inyabutatu twese hamwe ibyo ngibyo nibyo abantu tugomba kumva no gushyiraho yego
abatutsi rero turabakeneye kugira ngo twibohore kuko hari n'abatutsi benshi banababaye cyane mu gihe harimo hari n'abahutu nabo benshi banishimye banaryoshye bameze neza mu gihugu yego akaba n'abatutsi bababaye akaba n'abatutsi badashobora no kugikandagiramo yego aba bitwaho bazira ubwoko bwabo yego abatutsi bazira ubwoko bwabo no bazira tutsi en problème ko babona ko ibyo FPR ikora atari byo yego babona akababaruka bifuza ko AFP igihugu cyamera neza bifuza ko abatutsi bagenzi babo bakwinambura icyo umuntu akabazira bazira ibitekerezo byabo mbega AFP so bazira change gukenera change impinduka n'impindura matwara mu Rwanda yego rero ntabwo ntabwo tugomba kuzajya dukora politiki ya extremisme y'ubutagondwa hapana ifite umurongo ngaruke kuri kiriya kintu cya FDR bakoze ikosa rikomeye cyane ngo FDR ni ingabo z'abahutu no FDR kirazira ko ni ingabo z'abanyarwanda ziharanira kubohora abanyarwanda muri rusange abanyarwanda babaye abanyarwanda.